Yego. Maze kugira ubwoba ko nawe yamburira igisubizo. Reka mugusigire nawe wirwarize. Byibuze musuhuze. Wasanga wenda, wasanga buriya batamenyeye, bakaba batinya abagore. Se tuvuge ko barwaye intinyira? Cyo dusuzumire. Oya, nawe musuzume, mubwire ngo gira umugore twumve. Gira umugore. Baramukubwize. Ndabashima. Oya, nambwiye ati ngira abana. Nanjye nti ndabashima. Oh, uko biri ntujye kure nk'abandi, egera hirya gatoya. Nibuze arabonetse. Nanjye reka mpera aha nanone. Uraho, Kristo Yezu akuzwe. Gira abana. Muraho, Kristo Yezu akuzwe. Gira Roho Mutagatifu. Gira umugore. Imana ishimwe, Uwiteka duhire. Kristo Yezu akuzwe. Salamu alaikum. Ntayo ntayo. Rero Jeannette, nanjye abantu ndabona nta kintu bambwiye cyumvikana, ariko umwe mbwiye ngo gira umugore akansubiza ngo ndamushimye, aradidimanga yongereranya ko amukeneye, ni uriya mugabo umwe rwose uhereranye na pare. Anyemerera atere intambwe. Mvuze umugabo kuko n'umugabo mu mibare ni umugabo, umugabo akaba umugabo mu rubanza, agaha umutangabuhamya bigakunda, ariko n'umugabo watangiye kugera mu migera aba ari umugabo. Uyu mugabo natera intambwe yegera imbere, yitegura kuba umugabo, abagabo bagenzi be bamwakire, n'ababyeyi bashakanye n'abo bagabo bamuhereza amashyi n'impundu. Zamura ikiganza usuhuze umuryango. Hanyuma basha abo bantu baduhamagarire bagaruke, hindukira. Byabigwari. Iyi bya bigwari bigarura, hindukira. Ngo nimugaruke yemwe basore. Hindukira rwose urebe aba bantu baguherekeje. Haraburamo batatu, ariko humura nabo baraje. MC Jeannette yavuze ngo nyamara aba ntitwabatakaze, imfura yimana indi, intore yimana indi, ntabwo ntibakure mu ruhame kandi bashobora ejo kuzaba bakwe. Hanyuma rero abo wemera ko wabaha icyicaro, kuko nawe baguhaye umwanya bakaguhereza ahicara abami, gira aho uberekeza ukoresheje inkoni yawe. Batebasha musubire iyo muvuye. Aba bandi nabo bati namwe mujye ruguru. Hanyuma bibaye byiza wazana pare ukamubwira uti akira ikiganza cyanjye dutambagirane mu busitani bwa data kwa data bukwe. Aho mugendane pare rwose, nimutambagirane, mugendane mwerekeza ahicara intwari. Tukubwire tuti none ubu ngubu ijoro rirakeye, ndetse n'ikirere kizihiwe kubera ko winjiye mu gikari cy'ubusitani bwiza bw'umubyeyi. Jeannette, dore ahicara intwari. Tera intambwe rwose, utere intambwe ugende ubabwire uti aho mwicaye nta jamwe rihari, aho muri gutambuka hatambuka abeza gusa. Reka mbabwire ko aho hantu hicara abateguwe. Niba mwahashimye muzamure ikiganza mushimire abahateguye. Aba bose bataguhaye amashyi ni amashyi bagufitiye, mwihangane rwose. Reka umukaraza adushyirireho umurishyo. Feregi, reka nkubwire ko umubyeyi Elize nanjye yanyongoreye ampinira urugo, harambwira ngo nitubona umwanya tukagira amahirwe y'umukwe akagera mu gikari, abavunya uruti umugongo ugera umubyeyi wamubyaye, aca akabogi abakobwa bari kumwe bakuba akabero, hanyuma tumutumurire uwo akunda aze yegere hafi. Murakoze nawe. Ngaho karibu Rora, icara utuze ugubwe neza, utegereze wihanganye, mukaraza dushirireho umurishyo. Arakoze cyane MC. MC, mumbwirize gato. Inyakiramajwi. Yego. Ferege. Karame. Wa muhungu ni umuhungu mwa ayaya. Umubona. Gusa ntabwo wadutengushye. Rwose. Dore yatwifuzaga. Uwo. Hanyuma nk'uko umusangiza w'amagambo yarabivuze, twe nk'ababyeyi urubanza rwacu twarurangije. Yego. Ndabeshya se? Ntabwo uri.